Nizere ko ibintu bibaye iki amahoro. Twigendere, va ku mahera cyazamuka, ariko kandi nawe ugira irari, nicyo kibazo cyawe. Zamuka ameze neza. Dore. Ararwaye. Yagiyeyo nyine nzi ko yaba kutamera neza bisanzwe, ndetse nsanga ko yarebye yashaka no kujya kwa muganga, ariko nsize yiguriye imiti, ariko hari ikintu nshaka kukwinjiza gusa uracyumva. Kumva se gusa. Urarengeye. Ntabwo. Hari igihe ugenda kumuganga. Nawe wabonye ko Ahubwo nyine mbwira ikintu sinitegemera, ariko urabizi ndagukunda nyine kugeraho neza. Uteza amatwi, mbwira, wigira ubwoba, nakubwiye ko ikintu cyose uzakubwira. Hari umusore nyine dusigaye dukundana kandi urabona nsigaye Sinumvike chéri. Mwana wakora usiko maze gukora ameze, turamukunda. Ndamukunda cyane. Ni umusore mwiza nubwo nyine twishakisha, ntabwo akize nko ku buryo bugufi, ahubwo agira ariko akishakisha ikibazo cyose abona gikora. None ameze ate? Shushanyiriza nyine numve, urabizi umusore twakubwiye ko uzabana nawe, sinamukubwiye mbere y'igihe uburyo azaba ameze, azaba ari uwo mu muryango wifashisha ko abaturage Amafaranga afite ni mwiza pe, ariko nta mafaranga afite. Arakeye, ni mwiza, ni muremure, urabizi ni abantu bashinzwe, ariko nyine ku mufuka ntiwacu. Ntumbwire ko ari wa mukinnyi akubona. Ntumbwire ko ari wa mutindi nagutandukanyije nawe nkakubwira ngo ntuzabone. Niwe cyangwa se? Ariko ubundi uzumva ryari? Uzumva ryari? Uzumva ryari ko nakubwiye ko njyewe na so tutashyingira ngo Nese mama, reka nkubaze, ko ari uko papa adahari ngo mwese mbabaze muri kumwe, papa mwabaye mufite amafaranga? Yego, sinavutse muba mu nzu itagira n'ibintu. Ariko mwana wa, ni nka kwa kundi nyine bavuga ngo uvuka ku nkendo ugapfa wurira ibiti, naho ubundi bwo urabona nubwo wavutse turi abakene, ubu ngubu byamaze kwemera. Natwe bizemera. Ubwo rero sinakwifuriza ubuzima ngewe nashatse ndimo ukabuvukiramo, sinabukwifuriza mwana wa, nkwifuriza ibyiza gusa, nawe urabizi. Oya, wizi ko ari ikintu ukundana kandi urabizi ndagukunda cyane, sinakwifuriza ikibi. Ko nanjye ndi kugenda nsaza. Papa aya masaha yose yari ari mu buriri. Urabyukije nose numva muri gusakuza cyane, uzi ko muri gusakuza n'imwe bikava mu nzu. Chéri, rega mba nganira n'umukobwa wacu, uzi ko tuba Urabona tumaze kuganira. iminsi dutaha nijoro, tubona umwanya wo kumuganiriza. Nibyo cyane, umaze no gukura kuba mugirana ikiganiro kingana kuriya, uzi ko mwahereye saa 1 hafi kugeza Watwumvise? Ntabwo mbese wagira ngo ni sandi ziri kwabira. Ese papa, wiriwe ute ko uje udutuka amasandi kandi? Ngiriwe neza, usibye ko nta cyayi umunsi nanyweye. Kubera iki? Nyamushaka ngo nzasaze vuba nigendere. Ndaje nyiguteke. Chéri, umukobwa wawe hari ibintu yari arimo arambwira, sinzi niba waba watwumvise. Ni ibiki? Narindi kure yanyu ukagira imbere. Nyine yari ari kumbwira. Utambwira ko akeneye ya mineke yiwe aba ashaka y'abana ndetse turiya tuneke. Oya, ntabwo ari. ibyo ngibyo. Ni ibihe buriya? Nyine yambwiraga afite umukunzi, ashaka ko ngo babana, ngo bakabashyigikira. Afite umukunzi? Ngo yego. Aha nanjye ubwo nakuze cyane, amaze gukura, ariko mbisengere amatsiko y'uwo muntu uzaba umukwe wanjye, inka zampana. Harya? Zamuguhe rwose, azaba ari umusore mwiza cyane umeze nkanjye. Subiza ko nkunda abagabo basa na papa. Yes, ni byiza cyane. Ariko mwana wa, nawe rwose uri umutesi pe! Niba ari uko twakubyaye uri umwe, chéri, ntabwo wibuka se? Ntabwo ari nka ka gahungu namusanganye nako wagira ngo karya intozi. Chéri, dore ntuko ni uwo, niba wa mwana w'umuhungu bari kumwe. Oya, ntabwo wewe, ntabwo. Ni uriya rwose, ni Iryo uriya. jambo nawe ryatuma usubira Uriya. iwanyu. Ni uriya, niwe wambwiye. Rekeraho, rekeraho, kurogoya hano nta matwi ngira, ntabwo nabyumvise. Numvise, chéri, ubwo dukora iki? Ubwo ushaka gufata imyanzuro, niba ari uriya ntabwo mukeneye hano. Ariko chéri, icara. Ntabwo njyewe, ntabwo nkeneye uriya musore hano rwose. Dukora iki? Rero mutandika ngo mbane nabo, nzabacika intege. Wibuka, sibyo? Reba hano, ndakwemereye, kandi papa wawe nawe ndabizi ko akwifuriza ibyiza, sibyo? Ndamuganiriza kandi ari bubyemere, tuzaza. Kandi waramutse. Uramutse neza. Waramutse neza nawe. Nanjye ni neza, nta usibye ibibazo. Nshaka iyo mba ngiye, ndaza tuganire. Ufite ikihe kibazo se? Ikibazo kiri hano ntacyo uzi? Ariko hano Cyangwa usigaye yewe, wibagirwa nk'ifi? Hari ikintu natekereje, icara nkubwire, tuganire. Umbwire bikeya, ntabwo nshaka kumva byinshi, ibyo numvise birahagije. Ariko hano uko ubizi, njya nkubwira ngo wicare tuganire, atari ibintu bikomeye. Ndabizi rero, ariko ubwo ni iriya ngingo ugiye kumbwira na n'ubundi. Hano nyine nakomeje kubitekereza, mbura amahoro, numva twareka uriya mwana wacu tukamushyingira uwo akunda. Ushanga ngashingirane na kariya gahungu? Si agahungu, ahubwo ni umukunzi nyine. None siko yatubwiye ko amukunda? Ariko wareka ko aribwo yagira imyaka 22. Hano Ntabwo azabona undi musore wanateruye ibyuma, pana kariya, nubwo nanjye ntabiteruye ariko. Hano mureke aze tumushyingire, sibyo? Aza anamutwereke. Ariko uzi ko Tumubone, hanyuma tuzabashyigikira, kandi ndabizi neza ko Kubashyigikira byo ni ngombwa, ariko ugashyigikira ibogari? None se hani, ubu ngubu njye nawe ko twabanye dukundana, hanyuma se uwo musore w'umukire nitumumuha badakundana bizatumarira iki? Oya, bazakundana, azategereza bakundane yose. Amafaranga iyo ahari n'urukundo ruraza, sibyo? Hani Umusore icya mbere ni umusore urukundo. wasezeranya imbere ya Hani icya mbere ni urukundo, naho ibindi biza nyuma, kandi tuzabashyigikira. Amafaranga ntituyafite. Ariko uzi ko ushobora padiri kumusezeranya akagwa kubera ntabwo ajya arya? Hani ihangane, tuzabashyigikira kandi babane, sibyo? Aha, ariko biragoranye. Ubwo ikizaba rero ni wowe uzaba warabinshizemo, jyewe ntabwo mbyumva rwose. Hani tuzabasengera, kandi ndabizi urugo rwabo ruzaba ari urw'umugisha. Tuzababa hafi nk'ababyeyi, sibyo? Ntunyemerere. Nta kibazo rero, gusenga amava akoboke. Wirirwa uryamye ngo uzabasengera, uzaba usengera uryamye hano? Urabyemeye? Ndabyemeye, ariko gusenga ayo mavi nzabona yarabaye umukara kubera kubasengera. Mwana we, Imana ishimwe. Akamukubita urushyi, ubwo ni wowe nzabiziza buriya. Imana dusenga ntabwo yadukora ibyo bintu. Nta kibazo, ubwo ni wowe ubinshizemo. Akazi Mushake keza, urakoze. Mushake uburyo mubatumizaho, tuganire, turebe ibyo ari byo. Niba ari n'ubukwe, nta kibazo, tupfe kubafasha. Chéri, urakoze. Amakuru meza. Ntangira Yabyemeye. Papa yabyemeye ko tugomba kubashyigikira mukabana. Yesu we, amakuru, Imana ishimwe. Mana, sinzi, ndumva umutima uguwe neza, basi ndamutse neza. Yabyemeye rwose. None ubwo Ubu nyine igisigaye ni ukuzamuzana, papa wawe akamubona, tukongera tukamubona twese na musaza wanjye nawe ndamutuma hanze, hanyuma tuzabashyigikire mubane. Nta kibazo, ndabishimye kandi ni ukuri Imana ibaha umugisha nk'ababyeyi, murakoze cyane. Mu kanya ndamuvugisha mubwire ko ubwo ejo yaza nta kibazo, cyangwa na nimugoroba avuye mu kazi. Wowe umuhamagare aze, na papa wawe nawe araba ahari, sibyo? Kandi ntabwo wawe nawe ari bube ahari. Nta kibazo, kandi murakoze. Wongere umutwereke kandi tuzabashyigikira mu buzima Cyakoze bwiza. mu mubyeyi mwiza, ukuntu nararanye agahinda, ntabwo nari nzi ko papa nawe amagare ye yabyemera. Yabyemeye kandi namuganirije arabyemera, arambwira ngo tuzabashyigikira mukore ubukwe mu bandi, nzajya mbasengera. Icyo bita kugira ngo mwiza, ndaje mu kanya nasanga ari nka saa 3, ndamuvugisha numve niba ari bube wenda afite akanya tubiganireho, turebe niba yaza nimugoroba, niba muri bube mubyiteguye, sinzi. Nta kibazo rwose, turamwiteguye kandi neza turamwakira neza, sibyo? Meze neza. Hano iwanyu. Aha ni byiza cyane, natwe turakwishimiye, wisanzuye hano mu rugo. Ariko ndi kubona usigaye umeze neza. Burya wari waramubonye kabisa. Ahubwo ngiye nkunda ibintu byihuta cyane. Harya abasigaye kuza hano ni bande kugira ngo turebe icyo twanzura? Musaza? Yari musaza wanjye, ariko nawe naze kumukingurira. Mumuhamagare, mumwihutishe cyane. Bwira ko wa mukozi ashobora kuba yafunze igipangu. Yes. Mvuye kumukingurira. Aha ntibaze, ntibaze, twihutishe, ni byiza. Ariko abana bafite urukundo. Murakoze cyane. Waje. Sister. Umeze ute se? Meze neza. Ndabona yahageze. Wiriwe neza? Mwiriwe neza. Meze neza cyane. Turakomeye. Wambaye umukandara mwiza, cyangwa wari uzi ngo ubukwe bugiye? Oya, ahubwo ngenzi ko ikirori Yaje cyahiye. yiteguye. Icara hano. Ni karibu. Murakoze cyane. Yego. Amakuru y'iminsi se? Ni byiza, tumeze neza cyane. Uyu musore ko mbona ari kogarira. Ni bogari. Murakwiranye kabisa, nubwo nta makuru y'abafatika muri ariko ndabona mukwiranye. Ariko mu naho biranina, nta kibazo, twebwe muhoberane, mutwereke. Nimuhoberane rwose, bana bacu, turabashyigikiye. Yesi, turabashyigikiye. Ntabwo rwose. Uri kubona ko ntabwo Cyangwa uraberanye. Umukobwa wanjye yaranze guseka. Aha rwose tugomba kubashyigikira tukaba nk'umuryango. Turabashyigikiye rwose. Mwumve ngo mufite umugisha wa kibyeyi. Yes. Ubu tugiye guhuriza hamwe amaboko tubashyigikire kandi ubukwe buzagenda neza, ntibugire ikibazo, turahari nk'umuryango. Murakoze cyane. Aha ni byiza cyane kabisa, ntabwo twabarangaranye. Ariko madamu nkawe, ariko arabikurikirana akadoguri hariya. Nta kibazo. Hari ikimasa nateguye turi burye. Yes. Murakoze cyane. Wiyumve n'ikaze, turagukunda kandi turi ababyeyi bawe, turagushyigikiye rwose, tuzababa hafi. Ubu rero ndumva icyakurikiraho, ntabwo njya nkunda ibintu bitinda. Nanjye umeze nkanjye. Ndumva twahita dutangira imyiteguro y'ubukwe. Nta kibazo. Bikava mu nzira, umukobwa wacu tukamuherekeza. Mwamukoze cyane. Ni byiza, ni Pe, byiza. kandi bikagenda neza. Nibyo rwose. Amafaranga arahari, nta kibuze rwose, ibintu Ubwo nanjye bikorwa ndishimye bikava mu kandi nzira. ndanezerewe cyane. Yes, nibyo, Turagushyigikiye nibyo, cyane nibyo. rwose. Hanyuma mwarakundanye neza noneho? Twarakundanye neza cyane, nta kibazo. Yes, ufite ubushobozi ngo birangire, ubukwe bukore? Ah, ubushobozi ntabwo buraboneka neza, ariko ndimo ndacyishakisha, ndimo rwose gake gake. Uracyishakisha, Ariko ariko ntabwo katuma. Tukiri aho, igihe ikibazo cy'ubushobozi, uko mbabona n'ukuntu muberanye, ngiye rwose ntanabyisimamira, ariko. Ubukwe bukaba, njye nagukunze, nagushimye. Musaza wanjye Nta kibazo nawe cy'amafaranga rwose. gihari. Murakoze Muhumure cyane. rwose. Murakoze cyane. Umva.